N'abatuye mu mudugudu wa Rukaragata mu karere ka Ngororero mu murenge wa Ngororero bakomeje gutabaza biturutse ku mwanduka ukabije bakomeje kugenda baterwa n'ikimuteri cy'aka karere giherereye muri uyu murenge wabo. Imodoka zimena imyanda hariya ziratumangamira kuko imyanda baraza bakayimena mu nzira. Noneho ugasanga biri gucumba bikaba byatwangiriza. Iyo myanda ibikuwe hehe? Ibikuwe mu karere hariya mu bacuruzi izamwe na akarere kose ka Ngororero bareza n'abakayikusanyiriza he aho bitirukaragata gafata umwanda w'akarere kose bakawuzana kubika ahantu hatari n'igikorwa nyirizina gitunganya ya myanda ibaze gukura umwanda mu rugo wawe ukawujyana kubika ahandi hantu imyanda isukwa imodoka irayizana igasukwa aho ngaho nitunganywe mu buryo bwagenwe imyuka icumba y'imyanda basutse ikaguma igacumbeka mu bana bacu zo cyabyo nuko baza bakayimena hariya n'abana bacu batoya bakaza bakabinyanyagiza bakoramo cyakashe pawa n'ibishashi n'ibiki byose niba babizanaga bakabirunda muri iyo nzu yabo. Bakomeza bagaragaza uburwayi butandukanye bagenda barwara biturutse kuri iyi myanda igenda imenwa mu nzira. Bagombye kugira ngo imodoka zigende ziyihamene cyangwa se niba baravuze ko bagomba gushyiraho uruganda rukemura icyo kibazo, ibyo bintu babitunganye none byo kwanduza abaturage. Ubu ngubu tugira indwara nyinshi tutazi, twajya no kwa muganga bakadusuzuma ugasanga tutazi n'indwara turwaye. Icyakombye gukogwa mu maguru mashya ni uko bagombye gufungura uruganda imyanda ikagiza imashini itunganywa ariko habonetse umuriro. Ibyo ni bidakorwa noneho muri rusange ni zingaruka kubona bizabagira umwe nk'abaturage. Ingaruka ubwo zizamenywa na dogiteri ushobora gupima abantu mu ngaruka z'umwanda. Ewe nuko n'abana bacu babona imodoka zibihabe bose aba batoye bakajyamo birirwa babishishimura. Mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Ngororero ariwe Nkusi Christophe maze adusubiza mu magambo yagira ati: umwanda wa kiriya kimoteri nacyo turi kugikoraho ikibazo turakizi, turi kureba uburyo twagikoraho kugira ngo bihabwe umurongo, noneho n'abaturage baturiye dore kugumya kuba ikibazo kuri ikibazo batugejejeho ni uko cyuzuye ku buryo bisaba ko imyanda ihama. Ubwo niryo nk'akarere turi kwigaho kugira turebe uburyo tuzabikoraho kugira ngo byere kugumya kubogamira abahaturiye. Imyanda itabura yiganjemo amacupa ndetse n'umwanda wo muri wese nibyo ugenda uhura nabyo werekeza kuri iki kimoteri cy'aka karere ka Ngororero ndetse no mu ngo z'abaturage zikikije iki kimoteri, naho ukaba ugenda uhasanga imwe muri iyo myanda. Remi Ngabo, Nziza BTN TV ho mu murenge wa Ngororero. Uyu ni umuturage utwara bikatoje ni ndetse n'umugore bakomeje gutabaza baturuye mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Rulindo mu murenge wa Tumba. Bamaze igihe gisaga imyaka itanu imitungo bikomeje kugenda itezwa cyamunara n'abanye ya sako izuba base nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo. Sako yaje kugurisha umutungo ntiyarebwa nayihahe ingwate ahubwo igurisha urugo rwanjye nari ntuyemo kandi ingwate ihari kandi iyo ngwate narayibahaye n'icyangombwa cyaba gifite. Noneho bamaze kugurisha rero ntangira kubarega ko cyamunara igomba kuvaho kuko yashyizwe ku mutungo ntigeze nyiha. Nyeregera mu rukiko rw'i Kigali Nyamirambo, noneho umucamanza yanzura ko cyamunara igumaho. Ubwo rubanza nararujuririye mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi, noneho ndarutsinda. Rukiko rutegeka ko cyamunara ivaho babaca na miliyoni ebyiri. Noneho urwo rubanza baze kurushubirishamo ingingo nshya. Umucamanza yanzura avuga ngo urubanza rwanjye ruvanyweho ngo kuko nari nararujuriye nkerewe. Mbona ari akarengane tugirirwa kugira ngo twebwe tutagera ku iterambere duhore mu bukene, ariko bitwaje ko badukenesha kugira ngo twe dusabirize sako niyo yabiteye kuko igihe cyose yazaga kunyishyuza nkayibwira ati njyewe
ko muje kuguteza urugo rwanjye atariho nasinyiye ngo hazishye igihe cyose nananirwa ujera ruwi nkuru nziza yaravuze ngo ntabwo azamategeko kuko ngiye asanze mu rugo icyo gihe azana umujye n'agaciro wo kugena urugo rwanjye aruteze arutera imetero ndamubwira ngo ruwi kuri guteza urugo rwanjye metero aho niho nigeze nguhereza ingwate arambwira ngo niho ngo ngiye niho ndagurisha ngo niho ndakura amafaranga kandi noneho ngiye ikibazo nagize umujye n'agaciro yagenye miliyoni 5 ku butaka nabaye ingwate agena agaciro ka miliyoni 5,582 kandi ndimo miliyoni 1,900 ntibigeze bahateza ngo baburema ubwishyu njye nkababazwa nuko baje kungurisha urugo bigatuma njye nangara abana banjye barigaga bituma batiga ubu ntago biga njye barankenesheje ku buryo bushoboka ni cyayi cyanjye nateye cyose baragisoroma ubu nta rugo ngira ngemba mu bacumba bakomeza basobanura kagambane bakomeje kugenda bakorerwa n'iyi banki ya Sako Izuba ifatanyije na bamwe mu bifite bo muri aka karere bagasaba ko bakagombye guhabwa ubutabera n'inzego ziribwa n'iki kibazo mu maguru mashya n'uyu munsi nuko umuhesha w'inkiko Emeline w'Ingabire akivuga ngo nitumuye igipapuro cy'ubutaka nkibaza ukuntu watanga wajya kugurisha cyamunara nta gipapuro cy'ubutaka ugende utwa dufite amasezerano na Sako Sako ifite igipapuro cy'ubutaka twabahaye kigomba kuva mu bwishyu baragifite n'uyu munsi amaherezo ngenda gutabaza Perezida wa Repubulika icyo kibazo kiaturenganure kugira ngo umuntu abavutubwire ngo twiteze imbere umuntu aza kuture mu kibazo ubu mukene ujya gusabiriza kugeza ubu nge nta butaka afite bwo guhinga nta cyantungira abana mfite abana wanjye ntibiga hejuru ya Sako Izuba kuko yarandenganyije cyane kuko umutungo nayihayeho ingwate wagombaga kuva mu bwishyu nabahaye atari akarengane umuntu waje kuhagura rero ni manager witwa Rushigajiki Cipriani manager w'Ubusobute niwe waje kuhagura angurira urugo kugira ngo nge nkunde nangare nge rero ni gutaza Perezida wa Repubulika rwose aturenganure kuko ibi bintu iyo mbirebye baravuga ngo nitwiteze imbere babona umuntu ari kugera mu itebe bakumva bo bamusubiza hasi kandi aho hantu twari twatanzeho ingwate yagombaga amafaranga kuvama ntigeze aburamo njyewe numvishe no minisitiri w'ubutabera yaravuze kuri radio ngo niba uri mideni nibagurisha amafaranga nibagurisha igice kimwe cyishyura rya deni urimo ahandi hasigaye hagutunze none njye bafashe umutungo nabahaye ingwate barawugurisha naho ntatanze ingwate barahagurisha hejuru amafaranga miliyoni 1,900 nkibaza icyayi kiragenda urugo rwanjye ruragenda inzu zose zeje nta kintu baransohora njya kuba mu buhungiro nkibaza ngo ese miliyoni 1,900 aho natanze ngwate ko atigeze aburamo ni iki cyatuma bansenyera urugo kugira ngo banyeneshe ngira Byugusenge Elias ni umucungamutungo w'ibanyasa ko izuba base tuvugana nayo kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni yagize ati yararimo miliyoni 6 zitarenze 6 n'igice ariko zikomoka ku kunguzanyo yarafashe ya miliyoni 2 noneho akabura ubwishyu noneho asomte iza kugura muri cyamunara igura umutungo ni miliyoni 8 noneho nyuma yo kugura miliyoni 8 irabika ntago yanyuzwe ahubwo yahise ashoka inzira y'ubutabera mu by'ukuri yaburanye na Sako imanza ari nako nyine ubushobozi bugenda butakara y'amafaranga bamuhaye muri cyamunara yasagutse nayo agenda yifashisha muri ubwo butabera ntago ibintu by'imanza ni ibintu birebire buriya bibaye mukuriye ubukene nyine kubera bigiye n'igihe kirekire ahubwo hari ukuntu amategeko abiteganya iyo ngwate ntabwo ariyo yari yaraduhaye ahubwo iyo ngwate twayihawe binyuze mu manza binyuze mu rukiko urukiko niko rwanzuye ko kubera ko arabika yinangiye niyo ngwate yari yaraduhaye yari yarayandikishije muri RDB nibyo yari yarasabwe ntabwo yari yarabyubahirije biza kurangira urukiko rwanzuye ko harebwa rumutegeka gutanga undi mutungo iyo wava mu bwishyu rabika yanze kuwutanga bivuga amategeko uwo mutungo we utezwa cyamunara si uyu muturage Rabika Theogene ndetse n'umufasha we bagaragaje ko bari guhemukirwa na banki dore ko hari n'abandi baturage bakomeza kugenda bashyira amajwi yabo hejuru bagaragaza ko baba bizeye banki ariko bikaza kurangira banki zibakenesheje ukaba wakibaza icyo ubuyobozi bukora kugira ngo abaturage bareke gukeneshwa n'izi banki bikakuyobera Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda.
Ku isaha 12:45 bishyira saa moya z'umugoroba kuri uyu wa kane nibwo bamwe mu baturage baturiye umuhanda uva mu mujyi rwagati umanuka mu murenge wa Muhima ahazwi nko kuri Yamaha ngo baje gutungurwa no kubona igisambo cyambura umwana w'umukobwa telefone ngendanwa ngakagira ngo numukubise urushyi bisanzwe naho telefone ngakaba yari yayamamanye ubwo iki gisambo cyahise gicuburira muri ruhurura ngo n'ubusanzwe ibindi bisambo bisanzwe byihishamo barategereza abaturage batera kamo yemwe bohereza n'inkamba z'amabuye muri iyi ruhurura ariko igisambo kiraruca kirarumira kiherera muri iyi ndaki bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko barimo gutabaza ngo kubera yuko ikibazo cy'umutekano muri uyu murenge wa Muhima ugeraniwe ngo usibye no kubabambura ngo yemwe banabatera ibyuma bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko barimo gutabaza ngo kubera yuko ikibazo cy'umutekano muri uyu murenge wa Muhima ugeraniwe ngo usibye no kubabambura ngo yemwe banabatera ibyuma aha ngaha asanzwe ubujura bukaza cyane polisi itagerageje ngo itabare bazajya bica n'abantu ko tubibona kuri ubu ngubu umujura yambuye telefone asasira yisaseka muri ruhurura aragiye n'ubu baramutegereje bamubuze ni ukuvuga ngo polisi ikwiriye gutabara cyane igashyiraho uburinzi buhambaye kuko iki kibazo kimaze igihe kizengereje abaturage irondo ntago riku ntago rihagije cyane rwose kuko nta ntwaro bafite yafata aba bajura bari hano hanze ni ukwitabaza polisi y'u Rwanda ikaba ari ikazi ingamba kuko ibi bintu bimaze igihe kinini cyane bizengereje abantu aha ngaha ni ukuvuga ngo ni umudamu wari urimo agenda ahura n'umusore ahita amwaka telefone yaseseye duhamya neza ko yaba arimo ni ukubwira ko abayobozi bashinzwe umutekano bagomba guhora bari hafi kuko urabona nk'uriya musore yitwaye yaba ari abayobozi benshi abashinzwe umutekano bari hafi ntabwo aba yacitse icyizere cyo gusa ntatwapfa kumenya ko hari ahandi yaba yanyuze kuko nta muntu uhazi uhasobanukiwe neza icyo twasaba leta ni uko yajya ibona nk'umuntu wakoze nk'aya marurerwa bikamuhana by'intangarugero ku kibazo cy'umutekano mu cyo ukomeze gukaza umurindi muri uyu murenge wa Muhima ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa yashimangiye ko hari ingamba zafashwe mu rwego rwo kuzahura umutekano ngo dore ko muri iyi ruhurura abanyerondo ndetse n'izindi nzego bagerageje kumurikaho amatoroshi ngo ariko igisambo ntibabashe kugica iryera ni inkuru ya Remi Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu murenge wa Muhima.